Ibintu byambayeho ni agahomamunwa. Narongowe n'umusore wari umaze iminsi 2 aje gukodesha mu rugo. Yandongoye ku ijoro rya Bonani. Uwo musore yaje aje kureba inzu mu rugo, inzu barayimuha, arimuka. Ubwo yimutse ku wa mbere, ijoro rya Bonani ryabaye ari ku wa gatatu. Yego, uwo musore yimukiye mu rugo, turabonana, turamenyana, turibwirana, ariko byari ibintu bisanzwe nyine, nk'umuntu muhuye uwo munsi, umuntu muje kubana mu gipangu kimwe, turamenyana. Bigeze ku wa gatatu, uwo musore twari twiriwe mu rugo twese, nawe yiriwe mu rugo. Arangije arambwira ati: "Se nta kuntu byakunda ko twasohokana, ko ngiye gusohokana n'abashuti banjye, nawe tukajyana, ko mbona umeze nk'aho uri gupfa ubusa?" Ubwo umusore narambwiye nti: "Reka mbitekerezeho, niba nafite umwanya ndaza kuza kukubwira." Njyewe ubundi mu busanzwe akenshi ku ijoro rya Bonane mba nagiye ku rusengero, nkunda gusoreza umwaka ku rusengero. Narambwiye ndaza kubitekerezaho, ndaza kukubwira. Ubwo igihe yabimbwiye ari mu gitondo, ku wa gatatu mu gitondo. Bigeze nko mu ma saa 10, nari ndyamye, mbyutse nka saa 10, arambwira: "Se bimeze bite ko utigeze umbwira, turajyana cyangwa ntabwo tujyana?" Narambwiye rero niyo twajyana ndaza kugusigayo, byibuze nibigera nka saa 2 cyangwa saa 3 njya kwigira ku rusengero, aho njyewe niho nsoreza umwaka. Arambwira ati: "Nta kibazo, niba wumva ushaka kuza kujya ku rusengero, fawe tugende dusohokane, nta kibazo, twenjoyinge, amasaha yawe naza kugera uze kugenda, nta kibazo." Numvise nta kintu bitwaye, ndavuga ko nta kibazo, reka nitegure tugende. Icyo gihe narambaye, nsoje kwambara turagenda, turasohoka. Tugeze aho twari dusohokeye, dusanga hari n'abandi bashuti be bahari, turibwirana, mbese turasangira nyine nk'abantu bari guserebura ko umwaka urangiye. Tugiye gutumiza icyo kunywa, njyewe natumye fanta kuko numvaga ndi bujye ku rusengero, numvaga ntari bunywe inzoga. Tujya gutumiza icyo kunywa, njyewe natumye fanta kuko mu busanzwe ntabwo ngewe inzoga. Ikindi kandi numvaga ndi buhite njya no ku rusengero. Maze gutuma fanta, yarambwiye ati: "Reka, reka, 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 reka," ati: "Bituma fanta wana, nyaguha akantu ko kunywa gahiye wenjoyinge, so urishima gute wanyweye fanta?" Ndavuga nti: "Rero ntabwo nshaka kunywa amayoga, sinywa inzoga, ntabwo naza ku rusengero nanyweye inzoga, kandi no mu busanzwe ntabwo nzinywa pe." Yarambwiye ati: "Ihangane unywe Heineken, Heineken ntabwo isindisha, niyo wanywa tubiri nta kintu uri bube rwose, ariko ureke kunywa amafanta." Sha umva, umutipe yaranshutse pe, aranyumvisha neza neza, birangira anyweye Heineken. Nanyweye iya mbere, nywa iya kabiri, numva neza neza mu mutwe bitangiye kwivanga. Ubwo uko amasaha yari arimo akura, mbona ndimo amubwira ati: "Ndagiye, ndagiye," nawe uko mubwira ngo ndagiye agatumaho indi nzoga, namubwira ngo ndagiye agatumaho indi nzoga. Nanyweye Heineken zigera muri enye. Koko ntari nsanzwe menyereye kunywa inzoga, nahise nsinda. Numvishe nasinze, gusa ibyabaga byose narabyumvaga, narabikurikiranaga, ariko ngewe muri njye numvaga ameze nk'umuntu wasinze. Ubu twarakomeje turanywa, umutipe arambwira ati: "Se ubu uracyagiye ku rusengero cyangwa urabireka?" Narambwira ibyo ari byo byose ndagenda, ahubwo ntagire izindi nzoga mwongeye kumpa, ntaza kujya ku rusengero nasinze. Umutipe yarambwiye ati: "Reka nkuzaniye kamwe aba ari kunywa konyine, ubundi ugende." Ndamubwira nta kibazo, kazanye nkamwe mpite ngenda. Ariko akazana, yakazanye yagapfunduye. Ntabwo nigeze mbitekerezaho, ahubwo nabitekerejeho nyuma. Mu kukazana yagapfunduye, naragafashe ndakanywa. Ariko nagiye kugasoza kukanywa noneho nasinze bya nyabyo. Namaze kukanywa numva umunaniro uranyishe, numva ibitotsi biraje neza neza, numva biranze. Ubwo aho hantu twari turi, ahantu twari turi kumwe, bari kunywa, bari kubyina. Arangije arambwira ati: "Wana byihorere kugenda, reka twenjoyingire hano, dukomeze tumwe tunibyinire." Kuko rero namaze gusinda, naratekereje n'ubundi ese ubundi bose sindi bujye ku rusengero n'ubundi nanyweye inzoga nasinze, hatagira n'umuntu mbona cyangwa nkanakubita nayo na mama wanjye nanyweye inzoga. Ubwo twarakomeje turanywa, turabyina. Noneho uko mbyina ari kunywa andi mayoga, noneho ndushaho gusinda. Umva, ndasinda, turanywa, turabyina, barinda barasa umwaka nkiri mu mayoga. Icyo gihe bimaze kugera nko mu ma saa 7, numvishe ibitotsi binyishe, numva umunaniro uranyishe ku buryo ntari nkibasha guhaguruka aho nari nicaye. Narambwiye nti: "Se wahamba bari ukantahana ko numva neza neza napfuye?" Nari ndi kuvuga n'ururimi rutava mu kanwa. Cyakoze ibintu byose byari biri kuba narabirebaga, narumvaga, nanavugaga, ariko nta mbaraga nari mfite zo kuvuga ngo ndifata ngo nihagurutse ngende ntege moto. Numvaga nta mbaraga mfite pe. Ndavuga nti: "Se wantahanye nkajya kuryama ko numva naniwe byatari?" Arambwira ati: "Se ubu urajya mu rugo umeze gutya wasinze? Ubu ni uri duhinguke mu maso yawe ko nabonye ari umurokore wanyweye inzoga?" Nanjye numva koko nibyo. Ndavuga: "Se ubu mbigenze nera?" Ndambwira nti: "Se ko wa mushiki wanjye w'umukobwa utuye hano hafi, yaratuye hafi y'aho twari turi kunywera, waretse nkamuhamagara ukanjyanayo akaba ariho njya kuryama?" Umusore arambwira ati: "Si uwo mukobwa wowe urabizi neza ko ahari? Reka muhamagare numve." Uwo mushuti wanjye naramuhamagaye, namuhamagaye nk'inshuro 3 atanyitaba. Ubwo naramwihoreye. Umusore arambwira ati: "Se ko hano hantu twasohokeye ko hari amalodge, waretse gusabira icyumba ukaryama?" Naramubwiye nti: "Ahubwo gira vuba vuba ko ndumva naniwe byatari, kuko ntabwo nari butahe mu rugo nasinze gutyo." Yaragiye ansabira icyumba, aragaruka aho nari nicaye. Ubu nari nangiye gusinzira aho nari nicaye. Naketse ko mu nzoga yanzaniye, uko yajyaga kunzanira inzoga, menya yarakiragamo ibintu binsinziriza, kuko uko nazinywaga niko ibitotsi byiyongeraga, nkumva umubiri wanjye wacitse intege neza neza. Ubwo yaranjyanye anjyana mu cyumba yari amaze kunsabira. Ninjiye mu cyumba, naguye ku buriri, mba naguye nk'igiti, n'inkweto sinigeze mbasha kuzikuramo, imyenda byose. Uko nakageze mu cyumba nahise ngwa gutyo. Ubwo maze kuryama, yarasohotse arongera aragenda neza. Nabuze n'imbaraga zimpagurutsa aho nari ndyamye ngo njye gufunga, ko nari mbizi ko ahantu ndyamye hadafunze, kuko namaze kugera ku buriri ahita asohoka asubira kunywa, ngenda aryama. Guhaguruka ngo njye gufunga neza neza byarananiye, ndabyihora, ndakomeza ndiryamira. Hashize nk'iminota 10, nagiye kumva numva umutipe arinjiye. Ariko mbere yaho gato y'uko ansabira icyumba, naramubajije nti: "Se ndarara hano wowe utahe, biragenda gute?" Arambwira ati: "Nta kibazo, reka mufatire icyumba wowe uryame, nanjye ndafata icyumba cyanjye ndyame, turaza gutaha mu gitondo." Ndamubwira ko nta kibazo. Ubwo hashize iminota 10, ngiye kumva numva umutipe arinjiye. Nubuye amaso mbona ni wa mujama twazanye winjiye. Ndamubwira nti: "Se bimeze bite ko uje hano?" Arambwira ati: "Mvuye kubaza manager w'aha mu kabari, ambwiye ko ibyumba byashize, nta kindi cyumba gihari, ubwo ngiye kuza turarane." Mana yanjye, naravuze nti: "Se ubu uyu mutipe tugiye kurarana?" Ariko kuko ntari meze neza sinigeze mbitekerezaho cyane, narakomeje ndiryamira. Nta n'inkweto nari nakuyemo, n'imyenda byose nari mbyambaye. Yakuyemo imyenda ye, ngiye kubona mbona yakuyemo boxer, mbona asigaranye ubusa. Ariko kubireba narabirebaga, no kuvuga naramuvugishaga, ariko njye nta mbaraga nari mfite zo kwikuramo n'imyenda nari nambaye. Nagiye kubona mbona araje, ankuramo inkweto, ankuramo n'imyenda. Ariko mu kunkuramo imyenda, yankuyemo ipantaro n'umupira, agiye kunkuramo ikariso ndamubuza, ndamubwira ni: "Oya, ndeka, ndeka niryamire." Yaramfashe arandyamisha neza, anshyira muri couvre-lit, aranyorosa, nawe arangije ajya muri couvre-lit, turaryama. Umutipe nagiye kumva numva yatangiye kunkoraho, numva ari kunkorakora. Ariko mbere yaho yuko turyama naramubajije: "Se kuko iyo myenda yose usigarana ubusa, urara wambaye ubusa?" Arambwira ati: "Ndarara nambaye ubusa, ntabwo nasinzira nambaye imyenda." Ubwo yatangiye kunkorakora, numva atangiye kumbangamira, numva bitewe n'umunaniro nari mfite n'ukuntu numvaga nimereye, inzoga zanyishe, numva ari kumbangamira, ariko nta mbaraga nari mfite zo kuba namurwanya ngo mubwire ngo ndeke. Mbese yari afite ubushobozi bwo gukora icyo ashaka cyose ku mubiri wanjye, ko ngewe nta mbaraga nari mfite zo kumuhagarika ngo mubwire ati: "Winkoraho iki." Narabivugaga gusa, ariko nta mbaraga mfite zo kumurwanya. Umutipe yarahagurutse, aranyorosora, akuramo ikariso ajugunya hariya, akuramo isutiye nari nsigaranye ajugunya hariya. Ndavuga: "Se wamubariye koko ukandika ni se mvuze induru abantu bana bahari?" Ariko se induru nari mfite imbaraga zo kuzivuza? Arambwira ati: "Humura, nta kintu mugira." Ndabwira nti: "Se kumwe ushaka ko ndyamana nawe, kandi ntabwo ibyo bintu twari twabivuganye koko, wambabariye nkiryamira?" Arambwira ati: "Ndakora kamwe gusa turyame, nimbabara nanjye ndumva umushyuka wanyishe." Mu by'ukuri ntabwo nari mfite imbaraga zo kuba namurwanya ngo amveho. Umutipe yakojejemo, agiye kuyishyiramo yumva wapi, yumva nigenda ko kurumva ntabwo nabishakaga, nari numagaye, ntabwo yanteguye wenda ngo nanjye norohe mbishake. Yayishyizemo asunitse, yumva ntiyiva aho iri. Ubwo sinzi, nabonye ari gusiga kuri dick ye, mbona ari gusigaho amavuta, biranshanga. Amaze gusigaho amavuta, umutipe mbona afashe amavuta, mbona asize ku gitsina cye, nanjye araza aransiga ashyizemo. Cyakoze kuko yari yamaze koroha, kuko yamaze gusiga amavuta, numva igiyemo. Shyamba yandongoye ntazi ibyo ari byo, nta kintu ndi kumva. Mbese nta kintu na kimwe numvaga, nta mbaraga nari mfite zo kumusundika ngo amveho, nta kintu na kimwe nari kubasha gukora. Gusa ibyo byose narabibonaga, ariko nta kintu nari mfite kubikoraho. Yarandongoye, umva nagera aho nkanomagara, atinda no kurangiza. Kubera ko niba ari ukubera nawe yari yanyweye amayoga menshi, umva yatinze kurangiza, nkumva namukubita akamvaho, ariko ntabwo nari mbishoboye. Yakumva hatangiye kumagara, nkabona yongeye afashe urukutura, arongera ansizeho, mbona nawe arisize, akongera akayisubizamo, umva arandongora. Mana yanjye, singewe nabonye amvaho. Igihe cyarageze amvaho, ararangiza amvaho, ubwo abansubije muri couvre-lit, nawe araryama. Sha umva agatotsi karantwaye, ndasinzira, ndasinzira. Nakangutse nka hafi saa 6 z'amanywa. Nkangutse numva neza neza no mu mutwe wamenaguritse, numva nta mbaraga mfite, no kweguka neza bikajya binanira, umutwe uri kundya, hango bimereye nabi cyane. Natekereje ukuntu ngiye gutaha hameze, ntekereza ukuntu nanze kwigira ku rusengero ngo njye gusoreza umwaka ku rusengero nk'uko byari bisanzwe. Numva ndababaye pe, numva ndababaye. Ndavuga: "Ku Mana, gukunda iby'isi kuko ni iki gihembo kuko Satani ahimba umuntu ukunda iby'isi?" Ubu iyo mara igihe mu rusengero nkataha nkaryama, simba nimereye neza, ariko reba kubera gukunda iby'isi naje. Ngo ndasohotse, ngo nsohokanye n'umujama ngo mwiza, ngo tumenyanye vuba, ngo agiye ngo kuntamo, ngo agiye kuba umwaka mushya. Ariko reba ibibaye. Umutwe uri kundya, nawe agaramye aho ngaho, nawe yasinze, ameze nabi, agaramye aho. Naramurebye mbura ikintu mukorera. Naramurebye numva umujinya uranyishe, ariko nabaga amakosa ni ayanjye. Iyo nza kuba namenye ubwenge bwo guhakana, nkahakana, nkamubwira oya, nkigira ku rusengero, ntabwo ibyo byose byari kuba byambayeho. Ariko kubera ko ubwo ubwenge ntigeze mbugira cyangwa ngo ntekereze ndebe kure, ikindi umuntu akanywesha amayoga anasanzwe nyanywa, umuntu kugira ngo enjoyinge, ndavuga nta kundi nabigenza. Ubwo natangiye gutekereza ibintu ndi buvuge mu rugo, ukuntu ahantu naraye, ukuntu ntashye imeze gutyo. Numva biranshanze. Umva, narabyutse njya muri douche, nditawaza, musiga aho ngaho nahise nambara, ndasohoka, musiga aho ngaho agaramye aho ngaho. Sinigeze anamenya ko nanagiye, musiga aho ngaho aryamye aho ngaho, nditahira. Cyakoze kubw'amahirwe nageze mu rugo nsanga nawe mu rugo bose baracyaryamye. Numva umuntu yari mfite ubwoba bwo gukubitana nawe, ni mama kumbona ameze gutyo. Umva, nageze mu rugo mpita mu buriri, nta muntu n'umwe wigeze abegeye nazi usibye umukozi mu rugo nasanze hanze. Nahitiye mu buriri. Nakangutse saa 11, nakangutse saa 11 njya muri douche. Cyakoze wenda bambonye babona nagaruye ubuyanja. Mama yambajije aho naraye, mubwira ko navuye ku rusengero mu gitondo, nkajya kurara ku mushuti wanjye wari uri aho hafi, kuko nabuze undi muntu dutahana. Mbese ni ibyo namusobanuriye, ariko nasigaye ndi kwicuza. Ndavuga: "Mana, mu buzima abakobwa nitutamenya kwifatira umwanzuro, ngo tumenye kuvuga hoya aho bikwiye, tuvuge yego aho bidakwiye, tuvuge hoya, nitutamenya gufata uwo mwanzuro, sha umva, tuzajya dukoreshwa ibyo tutateguye, kandi usanga rimwe na rimwe byatugizeho ingaruka." N'uyu musore twaryamanye, sinigeze nibuka no kumubwira ngo byibuze twirinde. Twakoreye aho, sinzi ngo ingaruka zabyo zizaba izihe, sinzi ngo nenda, sinzi ngo mbese nitutamenya kuvuga hoya, tuzajya duhura n'ibibazo byinshi kandi bikomeye.